Yichala mbugira vye yarakoze cyane aramfasha cyane mu buzima bwa buri munsi turavugana ariko natufashe n'amanuro ya ekipe mukura n'amanuro mukura mukino inshuti yanjye magara magara wona narona agombye kuvuga ariko we nago nagariseri nagariseri tubwire ninde bakunzi ba IM Sport mongiye kwirirwa nkuko twabyemeje muri gahunda ya tumumenye turi kumwe n'umukinnyi umushyitsi mushya umushyitsi benshi bamaze kumenyera muri iyi minsi watangira utwibwira murakoze amazina yanjye nitwa Nishimwe Blaise nkaba ndi umukinnyi wa IM Sport ya club nkaba ndi n'umukinnyi w'ikipe y'Amavubi ok tubwire Blaise wavukiye hehe ufite imyaka ingahe navukiye hano mu Rwanda muri Kigali mfite imyaka 23 wari uriga cyangwa warasoje secondaire muri eshami nigaga tourism ok tubwire parcours yawe iyo ya football watangiye gukina umupira gute byaje bite mbona tangiye nyine umwana mutoya nyine mutoya nkagenda nyine na maikipe matoya nyine mutoya maikipe y'abana none nagenza mukira iremera yego none tubwire kubura umwana wa Mateso Jean de Dieu wakiniye muri Lyon Sport byaba bifitanye isano no kuba warinjiye mu mupira w'amaguru sinzi ko nabivuga ariko birashoboka kuba nabyo birimo kona nakuze nanye nkunda umupira ariko nawe ukunze kubera we kuko namenye ubwenge mbona asanzwe nawe icyo gihe ndumva yarakinaga nanjye nuko nagiye mbikunda noneho tubwire uruhare rwa papa wawe Mateso muri kariyeri yawe ya football uruhare rwe wenda ntaninze njya muri byinshi wenda nko kugeza kuri kano kanya ni nko ku ijana we afitemo nka 90 nka 90 ku ijana kugira ngo ugere hano ugere hano Okay, noneho tubwire ni Mateso ari we wakugira inama yo kuza muri Lyon Sport nawe arimo mubangira inama yo kuza muri Lyon Sport kuko yarambwiye ni ekipe nziza ni ekipe nkuru ni ekipe nakuriramo ekipe namenyeramo byinshi yangiriye inama ikomeye cyane Okay, noneho wakiriye gute kuva nko mu ikipe ya Marine ukumva wisanze muri Lyon Sport wabyakiriye gute ubundi senario byagenze gute ngo ni ibintu babishimishije ukumva ubwo mu ikipe nka Marine ukaza muri Lyon Sport ni ibintu babishimishije ariko nyine kwa ko uba wabigaragaje wakoze bakabibona bakushaka kugira ngo nawe uze kugira icyo utanga no kubona mu mahirwe mu gihe icyo ugaragaza ni ibintu babishimishije cyane wabyakiriye nyine byagenze gute kugira ngo tubwire uko senario uko yagenze babanje kukurambagiza nyine twaravugaye baramagaye babwira ko banyishimiye bishoboka ko dushobora kuba najyanye na muri ekipe ya Sport nkajya kubakinira biranshimisha cyane numvaga nyine ari ibintu bitahita biba ku kanya kuko mu makipe natekerezaga yo ntabwo yari irimo ko nahita njya mu kanya numvaga hakiri kare Okay, noneho tubwire kwambara umwenda wa Lyon Sport wigeze ubitekerezaho mbere oya ntabwo nabitekerezagaho cyane no bimeze gute kuwambara uwo mwenda mbona ibintu gukinira ikipe ikunzwe kurusha izindi mu Rwanda ni ibintu bishimishije ni ibintu nishema kwanza kandi ni ekipe nkuru ni ekipe birimo abakinnyi bakuru ekipe ikuriramo abantu benshi bavuye hanze bavuye mbese umuntu abakuraho byinshi iyo ubonye ayo mahirwe ugahura nabo ubigiraho byinshi kwinjira muri Lyon Sport byagufunguriye amarembo yo kwinjira mu Mavubi wigeze utekereza mbere ko ushobora kuzakinira Amavubi
najyaga mbitekerezaho najyaga mbitekerezaho ariko nago numva akari kano kanya nago numva akari kano kanya ubu ngubu numva akirikare nyine nago natekerezaho ko byahita biba kano kanya nonse wakiriye gute inkuru yuko washimwe n'umutozo w'amavubi ukibona ya ya list y'abahamagara gasanga mu izina Ishimwe Blaise byagenze gute waruri hehe wabyakiriye gute ngona indi muri lokale ya Nesport mu Nzove ariko bagenzi banje nibo babimbwiye ko nibo babirebye mbere barabimbwiye ariko nkavuga atanu kubeshya nyine nago bibaho ngo niba ndi mugo nyine nakuri no kubyakira yo wabyakiriye gute warishimye byaranshimishije byaranshimishije tubwire aho ukina poste yawe yo ukina hagati hariyo abakinnyi benshi kandi bakomeye witegeye gute guhanganira uwo mwanya yaba muri Rayon Sport cyangwa mu Mavubi tubwire mu Mavubi tubwire no muri Rayon Sport ku ruhande rwanjye kuri Rayon Sport harimo abakinnyi benshi dukina ku mwanya umwe kandi bakomeye ariko nyine njye uko mbayeho mbayeho niga iyo agiye mu kibuga ngomba kumwigiraho urumva mbese hari icyo ndi umukureho kimwe na hano mu Mavubi ninza nkabona bakuru banjye hari icyo ngomba kubakuraho bya mbere na mbere icyo ngomba kubigiraho ngo nsanze mu kibuga hari icyo ngomba kubakuraho igihe cyagera nanjye nkajya mu kibuga nkagaragaza ibyo nshoboye ok Rayon Sport urabizi ko ari ikipe ifite abakinnyi benshi bakunda intsinzi n'abakunzi abakunzi nabo bakunda intsinzi cyane ubahisha iki kuri iyo ngingo ni abakunzi bakunda intsinzi cyane ariko natwe nyine nko muri Rayon Sport n'abakinnyi barimo bose nabo bakunda intsinzi nubwo tugerageza bikanga ariko nago tuba twaje tuvuga ko turi butsindwe cyakunganya tuba dushaka gutsinda kandi tuzaba tubigeraho ok ese wari usanzwe ukunda Rayon Sport cyangwa wayijemo nk'akazi gusa ni urebye nka kera nyine umwana twaba tujya kuri stade kuri match za Rayon Sport na Vier nyine niyo cyane niyo nakundaga kubona cyane Rayon Sport niyo nakundaga kunjyana muri match zayo sinzi impamvu ariko urebye nari nyizi kuva kera ngo wari usanzwe uyikunda se narayikundaga niki papa yakubwiye umaze kugera muri Rayon Sport ikintu cya mbere yambwiye ko ntagomba kubanza kwirukankira mu bindi ngomba gukina umupira ngomba kwiga kubaho ndi kwiga nkareba abakinnyi nsanzemo abakinnyi bakuru bamenyereye shampiyona harimo n'abagiye baturuka mu bihugu bitandukanye ambwiye rero ngomba kugenda nkajya kwiga kugira ngo ngire ikintu nzakurayo nzamenya umunsi baguhamagara mu Mavubi ni irihe jambo papa yakubwiye yarambwiye ngo nyine tukunda kuvuganya arimo aranserereza arimo arambwira ati match imwe ukinnye muri nuza bari guhambayise baguhamagara ariko barakwibye ntabwo wagombye kuba urimo niko yambwiye ariko nyine ndabikunda kuva kera kuko nibyo nakuriyemo we yakundaga kugenda ambwira ibintu bidatuma njya hejuru bidatuma nishyira hejuru ok noneho kwamamara muri Rayon Sport ni ibintu byihuta cyane kugira ngo ube celebre bitewe n'umubare w'abakunzi ifite mu gihugu uzahuza gute ubusitari no gukomeza gukina umupira ku rwego rwo hejuru sinzi ukuntu nabivuga wenda umuntu aba ari umusitari ku giti cye kenshi njye niko mbyumva umuntu aba ari umusitari ku giti cye rero njyewe banzi nyine umupira bazakomeza bamenye n'umupira mpaka igihe cyose ntabwo uzamanura ikabutura kuko mwatera imivugo hano hanze ngiyo umukinnyi amaze kuvuga cyane mu Rwanda ahita amanura ikabutura ni ukuvuga yuko kubarura ikabutura ahita yigira umusitari cyane akaba ari byo ashyiramo ingufu kurusha imikinire ye bibaho cyane biranahari cyane ariko usanga abantu baba bafite imyumvire itandukanye nkanjye ku giti cyane mba mbona nta mpamvu
ngatubwire ufite umugo pine oya nawe mfite kuva ugeze kuva wabaho nta wigeze ugira kuva nabaho cyaka imwe nyene by'abana tukira abana nibyo meruka araburikiza nyaka 23 taraca muri copinage ngatubwire Blaise ukunda kurya iki Blaise nkunda kurya imvanje ibirayi n'ibitoki yarimo ibishyimbo akunda cyane n'ibijumba n'amata inyama wapi inyama nyine byo nibyo ndi bigenda biza ku Rwanda n'ubanga amafiriti ariko kuvuga ngo ibiryo bombo warya cyane mba numva ari ibyo ngibyo kunywa kunywa nywa maji amazi agasembuye wapi aya hari kera wigeze ukanywa nigeze ukanywa ndasinda mpita mbiva byagenze gute nawe namenyereye mbibyatsi abanza naraye naho ngaho kabisa ubwire nyine ndiye nzoga ngweye nago ndi kwibuka neza nago nyibuka neza numu familie wari waje mu rugo sinzi ibintu byari byabaye nago ndi kwibuka neza biraho ngaho nyine tujya aho ngaho nanjye njya aho ngaho turanywa pe abana mbaye byatsi mbivamo nasindira mu rugo nasindiye mu rugo nago uranywa inzoga mu kabari mu kuvuga ku nzoga mu kabari ya ufaniye ikipe hanze wenda mu Rwanda tubwiye ko ari Rayon Sports hanze iburayi hanze iburayi fana Arsenal ok none niwe mukinnyi w'icyitegererezo kuri wowe idole icyitegererezo wa mukinnyi uvuga ngo icyazama nkazamera nk'uyu biragoye ntabwo nta mukinnyi namera ngo hanze ko bari hejuru cyane ahubwo njye harimo nyine nk'uko nakubwiye kubaho niga harimo abakinnyi ngenda ndebye ariko ni benshi cyane wenda tubwiyemo nka babiri abo nkunda kureba umukinnyi bita Sidolf bakunda kureba n'umukinnyi bita Yohan Cruyff musaza wagize nkunda abakinnyi b'abasaza ba kera apfuye rero video zabo urazibona nanone nizo zabo ndeba gusa abubu wapi abubu nabo ndazireba ariko abo ngabo nibo yumvuze ngo ngiye kureba cyane nibo mba ndi kureba none uretse football niwe mukino wundi ukunda uzi kuwukina uzi no gukina sinzi undi mukino ariko nyine ibintu byo ukunda uwo nkunda apare football nkunda kure nkunda basket ariko nawe nzi kuyikina basket yo mu Rwanda cyangwa ndi hanze no mu Rwanda nyanyirera hanze se muri ukundiye ekipe ya basket nkunda ubushize nakundaga Golden State ariko ubu ngubu ndi gufana na n'ubwo sinzi niba ndi no kwibuka Lakers se nawe ndi kwibuka ariko ntirakimeze neza niki wabwira abafana ba Rayon ubutumwa waba mbo ubutumwa naho abafana ba Rayon ni ugukomeza kutuba hafi turi mu bihe bitoroshye gukina n'abafana ntabwo byoroshye ko nawe nzamo nyine nari niteze kuza gukina imbere y'abo bafana byari kumfasha ariko nyine nta kundi gusa tuzagerageza kugira ngo tubahe ibyishimo Amavubi ni uko nguko bo ni ugutegereza tugakora akazi intsinzi zirahari noneho tubwire intumbero yawe ufite kuri club wifuza kuzakinira kuzakinira ni ukuvuga tuvuge intumbero ufite muri football ibyo ari byose si ibyo kuguma muri agasongero kawe ntabwo ari muri Rayon Sports gusa intumbero yanjye ni ugukora gukora cyane noneho ibindi byo bikaza bisanga njye nakoze nta kibazo ubwo sinzi ngo nzagerayo ariko wakoze nzi kugera kure ok tubwire umukinnyi w'inshuti yawe magara umukinnyi w'inshuti yanjye magara magara ubona ntabwo nagombye kuvuga ariko we ntabwo ntabwo ari seri tubwire ninde bamwita mugunga mugunga yive ntabwo ari seri ni umufarise ntabwo ari seri bamujyamo gutezi
n'inshuti yanjye ariko bye nari ibintu najya akora nanjye bikantungura nk'ibiki nyine akora ibintu ukabona nyine nta kintu aba yitayeho ubona nyine ari aho mbese ni nk'aho ari umukomedi ni gute kuba akinira APR ukinira muri Rayon Sports mukaba muri inshuti magara byaje gute kwa nuko twanahereye kuva kera kuva mu masantre Mwakinye mu masantre amwe tuzamuka ahantu henshi twagiye dukinana noneho tubwire umukinnyi wabonye wenda wumvaga wari ufite inzozi zo kuzakina nawe mu Mavubi uwo wabonye ukumva urishimye hano mu Mavubi wabakinnyi bose nifuzaga gukina nawe kuko bo nagiye mbabona cyane nabaga ndi muri academy bo bakina deja n'ubundi mu Mavubi cyangwa se bari mu ma equipe makuru nyine uvuga ati abakinnyi nifuzaga gukina nawe kugira ikintu bakuraho abakinnyi bose muri rusange uko nabasanze hano nifuzaga gukina nawe tubwire umukinnyi usetsa cyane yaba mu Mavubi I'm going to go to the house. Nafite ikibazo kabisa tubwire wenda nk'akablage kamwe kayimurani se kayimurani asereza abakinnyi bose ushobora no kubona akavuga ngo ukuntu umeze wambaye inkweto ngo wajyana impambata kandi uzi ko wiwa kandi wiwe arasereza nawe cyane noneho tubwire umukinnyi utajya uvuga uri shayi yaba mu Mavubi no muri Rayon Sports hano Mavubi abo maze kubona Ange najya kunda kuvuga Clement muri Ax najya kunda kuvuga ni nawe uri shayi muri Rayon Sports mu gace yarimo abandi ariko nawe mu gace yarimo tubwire umukinnyi wemerano no kuri SAP kuri SAP mu kwambara hehe hano mu Rwanda mu Rwanda wenda bo Mavubi nturabamenya cyane ndabamu busanda barategura pe barategura ntabwo bajya boroshya nabo tubwire nka babiri uba ngo uyu hewa ntabwo nanamara umukinnyi wateguye cyane mu Rwanda nga nkange mvuge ati uriya yateguye bikaze ariko barimo cyane cyane nk'inshuti zanjye nizo dukunda kuba turi kumwe aba mugunga barategura ni benshi ngaho tubwire Blaise iyo wambaye neza akaba hano amaso arangiye buri wese nyura aravuga ngo ndatsopye uba wambaye gute Iyo nambaye neza niyo mba numva nambaye ikabutura inkweto n'umupira izi ubwoye bwoko bw'inkweto inkweto zisanzwe na pana zizamuye ziciye zo hasi zisanzwe wikundi amakabutura cyane amakabutura ndayakunda noneho dusoza tubwire gira icyo ubwira ubutumwa uhabare abafana ba Rayon Sports n'abafana b'Amavubi icyo nababwira bose hamwe aba Rayon Sports n'abafana b'Amavubi ni kimwe byose ni kimwe badushyigikire bakomeze batuve inyuma natwe turatanga imbaraga dufite kugira ngo dushake ibyishimo noneho gira ijambo ubwira papa wawe Mateso uvuye ngo papa icyo nabubwira vie yarakoze cyane aramfasha cyane mu buzima bwa buri munsi turavugana ariko natufashe n'amanuro ya ekipe urebye ibintu namubwira ni ugukomereza agakomeza kumba hafi agakomeza no kungira inama kandi ndamushimira cyane muvugana kangahe ku munsi
hari ubwo tuvugana rimwe hari n'ubwo tuvugana na kabiri mu cyumweru biterwa nyine iyo umwanya wabonetse turavugana nze mbere ya match ntiri jambo kundo kugira buri match ugiye gukina aya mbira ngo bujya mbo nyine dégage du sec nuka mbira dégage jamu dégage du sec sa sa urakoze cyane mu kintu cyo cyanjye magara magara ona narona agombye kuvuga ariko we nago nagari seri tubwire ninde